None muri za saha njyewe uhita ugira ute? Uze kundeba. Rasita. Aba ni abakozi baba banasuzugura rwose, baba banansuzugura. Ahantu ni heza we. Ndangije stress igiye kundangiza tu. Hejuru y'ibikozi bitumva, ibikozi bitumva neza neza pe. Aya, ibi ntibishoboka. Aba ni abakozi baba banasuzugura rwose, baba banansuzugura. Data we, n'amasaha yiheretse, ni ukuri kw'Imana. Njye kashimani bashobora kugira ngo ni barampemba. Uza wese ndagera nkuraho 50, 50, 50, 50, 50. Haba we. Neza neza pe. Nta n'umwe urampamagara ngo umuhigo wagenze ute. Ntakibarangiye nkizi, nkizeye neza, nzi ko bagikoze. Ubu bakozi b'iki gihe ushobora kumbwira ngo barabibambuye, bagize bate. Uko byagenda kose, uko byagenda kose, njye ndaza kubifatira, ndabafata nubwo babeshya. Buriya bazi ko nta wundi muntu abashyiriye ku ruhande. Rwose barancanga rwose. Bari kuvuga ngo bosi Kashimani rwose turamwemeza, turamwemeza, tujya turangira ibiraka birye, turangira ibiraka birye, byose tubyirira. N'amasaha ndabona ageze, amasaha arageze, ni nababwiye saa 6 harenzeho iminota 2. Hejuru y'ibikozi bitumva, ibikozi bitumva neza neza pe. Ariko ntacyo, dore ubahe 80, yakuraho 50, 75, 75, mbivuga mu mvugo z'iki gihe, 75, kandi noneho uri buze niba ntarambiwe Arabanza aryame hariya muri pasiparume, kuko mbona akadogo nazo aba atazitayeho. Ushaka usanga ari n'inyoni wenda ntawamenya. Ko kireba Ubu nibwo mukiza sha. Bose kabisa, deal yabaye danger. Umuzigo wari wadutumye. Murabuzanye. Ntabwo n'ubundi mfite abakozi kabisa, mfite abakozi pe. Merizana. Ni ukuvuga ngo umuzigo Kuvuga ngo ibiki? Umuzigo wari wadutumye, wa mujama musize inyuma yawuzanye. Mfite uranyumva iki gicucu, umusize inyuma, umuzima mpamvu nabashatse muri babiri. Gusa nabonye afite inzara nyinshi kabisa, sinzi ko awugeze ahangaha. Mva mbese. Hari ikibazo mwagize mu nzira? Oya, ntacyo, ariko nabonye nta ngufu afite, inzara yamwishe, sinzi ko awugeze ahangaha. Nta ngufu afite, uramureka ibintu bya kashimana arabitwara ngo nta ngufu afite, ujanga ubwo uje kugira utanga. Mani musize inyuma gato ariko. Nongere nsubiremo, hari ikibazo mwagize mu nzira? Bosi, ni danger, ni danger rwose. Ngo ni danger, ni danger, ariko sha ndakubajije, hari ikibazo mwagize mu nzira? Umuntu wadukurikiye, hari umuntu wadukurikiye, nimba simbizi, sinzi ko ayigeza. Ugize uti? Hari umuntu waje adukurikiye. Umuntu yabakurikiye, none nawe uraje aho ngaho uje imbere. Ko nabonye ari ijera, nabonye ari ijera. Nijeye ku byo abantu babiri yabakubita. Ni ijera kabisa. Ba bakobwa se? Ba bakobwa tubasize mu muhanda. Nizere ko nta n'umwe mwakomerekeje cyangwa agira ikindi kibazo. Oya, nta kibazo bahuye nacyo. Umutipe w'ijeya? Umutipe w'ijaya, ni urujeya runini cyane, narubonye nanjye ndikanga, nirutse ariko wa mujama musize inyuma. Wamusize inyuma? Eh. Umutipe w'ijeya? Umutipe w'ijaya. Imyenda yari yambaye urayibuka? Imyenda yari yambaye. Hanze ari aka ni ka kantu bambwiye ngo bakandaho. Ahantu ni heza we. Si ibintu by'abakire batajya baza gufungura. Ubundi ibi ngibi ni ibiki? Ah, ndashaka kashimani. Injira, arahari. Arahari? Eh, karibu. Katari w'ingenzi gusa. Injira. Iki cyana sha ni umwe. Hari umuntu wabashakaga. Tuyi hariya kuri gati? Yego. Ok, sawa, okay, ngenda. Injira. Niko urabona umuzigo wanjye nzawubona gute? Ariko boss, ibyo ndaje nkwereka uburyo tubigenza, uriya muzigo ugomba kuwubona. Ahubwo reka nkubaze akantu gato. Ukwezi ko kwageze, ko nyirinzu amereye nabi? Kashimani. Bite se mwana? Ni byiza. Amakuru yawe? Dore rya dage. Ubundi ahantu ngiye mpurira n'iri dage ryawe. Ugeze uti? Iri dage. Boss, ni ryaje anakubwiraga. Niryo ryadutesheje ba bakobwa. Kashimani, tureke ibindi. Uyu nguyu nta nubwo muzi. Sinzi iki nicyo mupanga. Iyo gahunda zari nzinze nzazimenye, urareba nashomye. Dore ejo ni umusibe, ejo nzajya sikuru. Ubwo urumva kujya sikuru rero nta kintu mfite. Basi. Ceceka, ndakubaza, ubu ni saa ngahe ugeze hano? Saa 5. Nakubwiye saa ngahe? Sinjya nibuka neza. Ahubwo se ubwenge Wigoka. saa Wigoka. muraziranye? Wigoka. Eh. Uyu muntu hari ahantu mwahuriye? Ahubwo se wowe, uyu muntu uko nabonye afite imico mibi nakigenge, ubwo nawe uri kumva ibyo nshatse kuvuga. Uyu mujura muraziranye? Ugeze? Uyu mujura. Umujura? Ndongera ngo usubiremo bwa kabiri, uyu muntu hari ahantu mwahuriye? Nanjye ndongera mbigusubiriremo. Uyu muntu nabonye ufite imico mibi, hoya nakirigenge ry'igisambo muraziranye? Icyo ndi kuvuga uri kucyumva? Irigenge ry'igisambo muraziranye? Uyu ni umukozi wanjye, petit. Ariko ntukanyite igisambo, mana. None se iriya shakoshi bari bayitwaye? Ugeze ngo? Nuko mwagize Imana, uwo mwari mwibye akaba yaragiye ku ishuri. Uriya mutoya wasigayeho, nimuhura muzisibangana. None se ushinzwe iki mu muhanda? Rata tureke ibindi, wowe buretse. Uri inkeragutabara cyangwa polisi? Reka kunkoraho, banyumva neza? Yego, Kashimani. Ugize ngo isakoshi? Ya. Niwe wabatesheje isakoshi? Njyewe. Ndasubiramo. Akumva nkubwire, buriya nta kintu nari ngamiye. Niwe wabatesheje isakoshi? None se kariya kazi ni akawe? Abandi bari hehe? Undi ari hehe? Bose kabisa, kibazo. Umukobwa yagiye ku Kibazo. ishuri, akasigaye ni gatoya, nako kazajya muri RIB. Umunsi yagiye muri RIB, njye nanjye kukwisabira akazi k'iyi minsi 2, nkabona kwigira ku ishuri. Urabona ko ntajya ku ishuri. Iminsi naja 2 gusa uko nguko? Umva, njye narinje, urabona ntabwo najya ku ishuri nta jana mfite. Ndabura iminsi 2, nanje kukwaka akazi ako nimba ari ako kazi ukora, akazi kawe ukigumanire. Sikanye nkigumanire. Ukigumanire rwose. Yego, Kugira ngo urabyemere. nanjye gusaba akazi. Ukigumanire. Ariko boss. Ajya ngo witwa ngo Mundazari na ngo Boston, uriya niwe wabafashe? Ni uriya. Mva nkubwire, ndagira ngo nkubwire amagambo ngiye kukubwira. Yego, boss. Kariya gahungu mbonye hano kageze aha ngaha, ubonye wakabonye neza, wagafashe? Nakabonye, boss. Wakabonye? Ndagira ngo ugafate neza isura, nizere ko wakabonye. Nakabonye. Mugenzi wawe utaragera aha ngaha, uramubona? Ndabyumva, boss. Ndagira ngo umushake, urumva? Ndakumva, boss. Kariya gahungu muhite. Uranyumva? Yego boss. Ndongeraho 5. Yego boss. Katarajya ku ishuri nzabone karangiye. Uranyumva? Yego. Uhite mukarangiza. Kanjye kureba ya niganje, noneho duhita tujya kubisoza. Yayeho anibereye aho ngaho gutyo, nta kazi mani nifitiye. Ni ukuzana akazi gafatika ufite. Ubu se uri gukorera hehe mani? Ewana sambani nshaka hose nta kazi gafatika mfite tu, ariko nyine mbona uturakara kato nkakora. Nangwa nawe sha, njyewe mwana njyewe hari umubosi nyambuye mana, nyambuye 500,000. Byose? Aranyambuye. Waramugurije se cyane imari? Njye namukoreye mani, nari n'imari yanjye nanamuhaye. Ana kuba mwizeye se man? Ntese ko namwizeye akambwira ngo arampa amafaranga yanjye, na n'ubu ngubu atari yayampa, ubwo nabigenzana. Abantu b'ino minsi basigaye bahimuka bya hatari. Mbese ubu twabakorera iki? Sinzi se umuntu azabarogesha azakora iki? Uretse hari igihe njye nzabakorera umuti. Ariko mwihorera, Imana izamuhana ejo bundi, nawe ashobora kwamburwa n'abandi. Sheri, wabyumvise? Uyu munsi hari akaririmbo nari nishimye kuza kukuririmbira. Cyane byiza cyane. Kuko nari ngukumbuye. Umunsi naguteguriye akaririmbo keza kandi ndabizi neza ko kari bukunezeze. Wakumvise? Akaririmbo sheri? Nakumvishije cyane. Aka karirimbo igihe cyose ngutekereje mpita ntangira kugacuranga. Ese burya wari uzi gucuranga? Narageragezaga, muri iyi minsi nsigaye mbyitoza kubera wowe. Byiza cyane, ndabishimiye. Erega iyo ufite umukunzi hari ibintu ugomba gukora kugira ngo umushimishe. Byiza. Uzi ko urukundo ari ibikorwa? Urukundo rutagira imirimo narwo ruba rupfuye. Ntacyo rumaze. Nari ngukumbuye cyane ariko. Urakoze cyane chérie. Nawe wari unkumbuye? Nari ngukumbuye cyane. Nari ngukumbuye cyane nanjye, niyo mpamvu naje mfite gitari kugira ngo ngucurangire. Cyane, byiza. Mwari mumeze neza ariko? Tumeze neza cyane. Ariko Icyuma cyagenze neza. Cyagenze neza kabisa. Cyane, byiza, turabishimiye. Ariko ngo muri iyi minsi ntimukidusura, byagenze bite kandi dutuye hafi yanyu? Cyane, ukwisura ni akazi kenshi rero. Ni akazi kenshi. Muri iyi minsi ni ukubasura nko ku cyumweru. Nko ku cyumweru. Tuzabasura. Ikigoroba si igitondo? Ikigoroba. Njyewe amasaha yose wambwira ko ngukunda naboneka. Cyane, byiza. Wumvishe ko ari agatero nacuranze ngo iyo ngutekereje chérie sinjya gukora, wakumvishe? Cyane, neza cyane. Iyo nguteke tukaririmbane. Nta kibazo. Iyo ngutekereje chérie sinjya gukora, nakwigishe uravuga ngo iyo ngutekereje chérie sinjya gukora, nifatira inanga yanjye nkayitura iryo shavu. Nimfata gitari urafata iki? Wabura icyo ufata se? Wajya umfata ndahari nanjye. Cyane, byiza cyane, ndagushimiye. Ushaka kumfata? Ngaho ngwino chérie. Merci. Urishimye? Ndishimye cyane. Ni ukuvuga ngo igihe cyose uzajya utekereza mu mutima wawe, utekereza ndi kukuririmbira aka karirimbo. Cyane. Kuko n'ubundi ni wowe, ni ukuvuga ngo nakize kugira ngo nzajye nkakuririmbira. Cyane, merci beaucoup. Urabyishimiye? Ndabyishimiye. Nanjye ndishimye cyane. Ni byiza. Urumva uwo murya? Ndamubona cyane. Nawe nzabikwigishe. Uzabinyigishe. Ngezayo n'intebe gutya nkwereke. Ufata gutya. Ufata gutya. Ukagira gutya. Ushyiraho intoki gutya. Ngacuranga. Uzabimenya gahoro gahoro, uzajya ugenda ufata hano gutya. Ucurange gutya. Curanga nyine twumve. Ni gutya ugira gutya ubonye. Cyane, byiza cyane. Warebye hano? Narebye. Wahabonye? Nahabonye. Ushaka gucuranga aka karirimbo, ntuzi akaririmbo kavuga ngo wakumvise? Urakumvisha ako ngako? Ako nako wajya ugacuranga ubishatse. Cyane, byiza cyane. Urishimye? Ndishimye. Merci. Merci, nawe urakoze. Nawe. Uzaza kudusura ryari? Nzaza ku cyumweru. Ku cyumweru ikigoroba? Nzaza mu gitondo. Mu gitondo twakwirirwana umunsi wose chérie. Nibyo byiza. Na mukuru wanjye tubana azaba yagiye gusenga. Cyane, byiza cyane. Uracyajya gusenga? Ndacyajya gusenga. Shangiye aho nasengeraga itorero bararifunze. Tukajya dusengera mu rugo nyine, nzaza ngufashe dusengere mu rugo. Mu rugo mfiteyo n'amavuta matagatifu nzagusiga. Cyane, byiza. Uzabyemera? Nzabyemera. Mfite amavuta matagatifu nzabanza nyagusige ubundi dusenge dukeye. Cyane, byiza. Uzabyishimira? Nzabyishimira. Bari bagusengera bagusize amavuta? Oya. Nta nubwo barayashyira hano? Ntabwo barayashyira. Njyewe noneho nzayagusiga umubiri wose. Cyane, byiza cyane. Ni byiza. Ubwo reka ku cyumweru niwo munsi tuzabonana. Nari ngiye gutaha rero, ubwo nzakubona ku cyumweru waje. Nzaza ku cyumweru mu gitondo. Urakoze chérie.